Mwaramukanye amahoro mwese muteza amatwi imvo n'imvano yo kuri ya gatandatu tariki ya 9 z'ukwezi kwa 7/2016. Uyu munsi twibanze ku macakubiri yavutse mu mutwe w'ihuriro nyarwanda Rwanda National Congress cyangwa se RNC ukorera mu mahanga ukaburwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Muri iki cyumweru hasohotse itangazo rivuga yuko bamwe mu bayobozi bakomeye bo muri RNC bashinze umutwe mushya wiyise New RNC, bivuga ihuriro nyarwanda rishya. Iryo huriro rishya New RNC riyobowe na Dr. Théogène Rudasingwa wari usanzwe ari umuhuzabikorwa wa RNC. Mu itangazo basohoye ku itariki ya mbere z'uku kwezi bavuze yuko Théogène Rudasingwa yungirijwe na Joseph Ngarambe, nawe wari usanzwe ari umugenzuzi mukuru wa RNC, umunyamabanga wabo akaba Jonathan Musonera wari usanzwe ari umwe mu bakomiseri 9 ba RNC. Muri iryo tangazo bavuze yuko bimwe mu byabateye kuva muri RNC ari ubuyobozi bubi bwavuyemo icyo bise politika ya munyangire, amatiku n'udutsiko, na cyane cyane twabahoze ari abasirikare bavuga yuko ngo bayobowe na Lieutenant General Kayumba Nyamwasa, hamwe rero no kudakurikiza amabwiriza agenga ishyaka. Baravuga rero yuko bahisemo kwitandukanya na RNC iyobowe na General Kayumba Nyamwasa kubera yuko bananiwe kumvikana ku bibazo byari biri muri iryo shyaka. Uruhande rusigaye ariko ibyo ntirubyemera, ahubwo rurega Théogène Rudasingwa na bagenzi be gushaka kugundira ubutegetsi batemera ko haba amatora. Baranavuga kandi yuko nta muyoboke wabakurikiye. Muri iki kiganiro turareba imvo n'imvano y'iki kibazo, ko impande zombi zitana ba mwana ukuri kuri he. Kubundi RNC yakoranaga n'andi mashyaka ane ya politiki arwanya Leta y'u Rwanda ari mu mahanga: FDU Inkingi, People's Congress, Amahoro Party, PDP Imanzi na PS Mbera kuri ubu bizagenda bite? Azakurikira Rudasingwa cyangwa azaguma muri RNC yitiriwe Kayumba? Ko abagumye muri RNC bavuga ko Rudasingwa na bagenzi be badafite abayoboke, ese ishyaka ryabo rizaba iry'abantu batatu gusa? Turasuzuma kandi n'ingaruka z'aya macakubiri avutse mu mutwe wa RNC wari umaze kugaragaza yuko ari wo ukomeye mu mitwe ya politiki irwanya Leta y'u Rwanda iri mu buhungiro. Abatumire bacu ni Théogène Rudasingwa, umuyobozi wa New RNC, Chondo Gervais, umuhuzabikorwa wungirije wa kabiri wa RNC, hamwe na Boniface Twagirimana, ikigera cya mbere cy'umukuru wa FDU Inkingi. Iki kiganiro mwagiteguriye kandi murakigezwaho na Felenga Kwaya. Samira na radio yacu dukunda cyane BBC gahuza miryango. Reka rero mpere kuri Théogène Rudasingwa, we wasinye kuri inyandiko twabonye ivuga yuko bashyizeho umutwe mushya wa New RNC. Théogène, muri make watubwira icyatumye muva muri RNC? Mu by'ukuri ntabwo narondogora mu gutangira, ariko buri gihe iyo abantu bafite umugambi wo batangiye, twari tumaranye imyaka 5, ntacyo navuga ngo napfuye n'abandi bayobozi muri uyu mushinga twari twaratangiye mu mwaka w'2010. Chondo twakoranye neza, n'ibyo twagendaga tutumvikana ariko twarabiganiraga. Ariko mu myaka 2 ishize habaye impinduka igaragara cyane muri uyu muryango, ku buryo ibyo twari twariyemeje njye na bagenzi banjye ari bo Ngarambe na Musonera, kandi sindashidikanya ko n'abandi bazagaragara, twazihanze gusanga mu by'ukuri twarataye umurongo. Twaragerageje uko bishoboka byose, ubwo turaza kubisubiramo wenda mu magambo arambuye niba bikenewe. Ariyo mpamvu rero twebwe twavuze tuti ubwo twagerageje kugira ngo turebe ibintu uko byasubira ku murongo bikaba byanze, reka turobanure. Kandi uko kurobanura Gervais araza kwibuka, ntabwo byaje bibatunguye kubera ko ni ibintu twari twarabwiye hambere, ko niba tutashakishije umuti w'ibyo bibazo kw'amaherezo nyine hazaba kurobanura. So nibyo ngibyo naba mvuze mu ntangiriro. Ariko wavuze ngo habaye impinduka igaragara mu myaka 2 ishize, iyo mpinduka ni iyihe? Cyane cyane mu myaka 2 ishize aho tugiriye ibyo twita kwisa amatora. Urwose uze no kukimbaza kugira ngo gisubiremo abantu bavuga ko twanga amatora, ndagira ngo nze kumva n'ibyo Gervais Chonda abivugaho anasobanure twibukiranye uko twaje kuba abayobozi ba RNC.
icyabaye mu cyane cyane muri imyaka 2 ishize aho byo twese amatora byabereye no kuvuga mu ntara hirya no hino hamwe n'ubuyobozi bushya bwagiyeho twabaye mbese umuryango wari warakuze tuba abantu benshi kumvikana uburyo tugomba gukora ariko haza kuvuka ikintu cyo nakwita kubaka ishaka mu ishaka kiyobowe na Kayumba Nyamwasa mugenzi wanyu uwo yacyubatse ate acyubatse akoresheje abantu bahoze ari abasirikare mu ngabo z'u Rwanda bahoze muri RPF imwe na rimwe kenshi ari abantu bahoze bamukorera abo bantu ugasanga bisa nkaho aribo bamufasha kubaka ikintu igisa nkaho ari ishyaka muri indi shyaka Jeremva arabizi kubera ko ntabwo ari ubwo twize kujya ku maradiyo tukavuga n'amabanga yacu nanjye bimwibutsa ko twagiye tubiganiraho inshuro nyinshi nk'abarimo baratwumva ni ishyaka mu ishyaka gute ni iki yakoze ku buryo riba ishyaka mu ishyaka nuko ibintu byo twari twarumvikanyeho nuko haba ubuyobozi bumwe ubwo buyobozi bugakorera muri structures zo twakizeho hari bureau politique hari executive committee hari bureau ya executive committee hakaba inararibonye kuvuga Kayumba na Gahima n'undi musaza witwa Nkerinka bari muri iyo committee twaje no kwitabaza ko yayobora ibyo twise amatora cyagihe imyaka 2 ishize kakabaho n'ubugenzuzi izo nizo nzego uretse noneho inzego zo mu ntara no mu turere uko rero byatangiye kugenda abantu bamwe bitwa ko ari n'abayobozi bamwe muri abo bantu ubwo nisa buze ko ari agatsiko k'abatutsi bahoze mu gisirikare bamwe bahoze bakorera Kayumba nibo noneho bumvaga mu by'ukuri aba bayobora atari twebwe biro ni ukuvuga jyewe Gervais ni ukuvuga nayigize iki secretaire general Hakizimana n'umubitsi bakumva mbese amabwiriza bagomba kuyakura kuri Kayumba kandi rero bagomba no gutangaho raporo maze imyaka 2 Gervais ngira ngo aze kunyibuta cya raporo nimwe nigeze mbona kuri abo bantu bako gatsiko navugaga ariko kandi muri iyo myaka 2 bisa nkaho noneho South Africa habaye imaka hahandi abasilamu bajya gusenga buri mwaka buri gihe mba numva abahisi abagenzi bagiye South Africa gufata amabwiriza ibyinshi by'ibyemezo abantu bagenda bumvikanaho cyangwa se imigambi abantu baba bafite ukumva ibyo twebwe tuvuga nabo baravuga ibindi ahanini byinshi nkabyumvira hanze nk'umuhetsi n'umugenzi cyangwa se umunyarwanda wese waduha nk'urugero reka nguhingere ebyiri mu myaka 2 yashize kubera amakimbirane yabaye mu ntara yacu y'Ububiligi twaravuze ngo ibintu by'amatora kuko bizana umwiryane bikazanamo abantu gushihurana turavuga ngo nitube tubiretse ariko noneho mu gihe cyashize abayobozi bo mu Bubiligi badusaba yuko mu by'ukuri hakwiriye kuba amatora araba bagira uwo batora ariko kubera ko nk'ukuntu twari twabitekereje amatora yaje mu mwiryane cyane duhita dufata icyemezo nka biro ni ukuvuga jyewe Chondo Jerome Secretaire General Hakizimana n'umubitsi Minani dufata icyemezo cy'uko ibyo gukurikiza amatora yo ku karere ka Buruseli tuba tubiretse tukareba mbese ko umwuka mubi waranze ayo matora waba ugabanyutse hanyuma iby'amatora bikazava nyuma ibyo bintu naje kubiganiraho na Kayumba na Gahima na Muzenyerinka na biro duhari tuza gufata icyo cyemezo ariko noneho abonetse ako gatsiko basirikare baza kuzamukana ubukana aze kubyibuka Gervais twakoze inama zo twagiye tuvamo twese buri muntu yubitse umutwe avuga ati ibi bintu twagiyemo ni ibi kuko barazaga nyine bakikarakasha cyane biza no kugira nuza kubaberekera Gervais ntabizi navuye no mu nama kugira ngo bafate icyemezo cyo bashatse kubera ko nari maze kumva ndambiwe ibyo bintu bafate icyemezo cy'uko uwo twashyizeho uwagateganyo abahagaritse nuko umukuru wa RNC Jewe Rudasingwa bangira umukuru wa karere ka Buruseli ubu kugeza itariki ya mbere y'ukwezi kwa 7 ni Jewe wari umukuru wa Buruseli namwe mwumve aho RNC yari igeze aho umukuru we wihuriro aba n'umukuru wa karere nza no kubabwira mu nama mbabwiye nti ahubwo mwaretse
naba bantu basigaye umwe tukaba tumugize chamani undi akaba mwungirije akamara amezi atandatu undi wenda akazabagira ku by'amatora tukaba tubiretse ubwo twabonye ko bituzana ibibazo ibyo birananirana icyo ni urugero rwa mbere kandi muri ibyo byose Kayumba ibyo Gervatazi mvugiye ku radio ubu ngubu nuko Kayumba we yari yaravuze ko ashaka ko umututsi ari uyobora ububirige yari yarabikubwiye wowe Yes, yabimbwiye ndi kumwe na Gahima avuga ko ashaka ko umututsi ari uyobora mu bubirige ndamubwira it's okay ariko ari ubushaka ari n'uwo naba nshaka ntabwo ari twebwe tugomba kujya gutorera abantu biburutsere none n'ukubera iki yavuga ngo agomba kuba ari umututsi yaravuze ngo ahandi ngo hirya no hino ngo ku isi hose ngo abahutu nibo benshi mu ihuriro akabara intara ku yindi akavuga ngo nibura ngubwo ngo iburutse dukwire kuba dufite umututsi akabara no mu Faransa banza uhara ari umututsi je sinjya ndamenya no kumenya kubara cyane kuko abanyarwanda ntabwo ari amashaza cyangwa ibishyimbo cyangwa ibintu byubara ngo ni umututsi ni umuhutu ariko niko yabyifuje ibyo bintu ntitwabyumvikanaho ako gatsiko yakoresheje niko kaje gafite ubukana gatukana kavuga nabi kugeza igihe aba bagenzi banjye muri biro uko ari bane basa nkaho bababerekera bati ngaho mufate ibyo mushaka icyo urwo n'urugero rwo naguha rw'uko ibintu byagenze cyakabi icy'amatora icyo wumva ngo amatora bavuga ni ikintu n'umugambi wacuzwe wari umaze igihe ibintu by'uko ngo hazabaho amatora ngo bakavanaho Rudasingwa ngo bakavanaho Musonera bakavanaho Ngarambe Gahima we ntiyarasanzwemo muri ibyo bintu byo kwiyamamaza ntabwo yabaga mu bintu byo kuyobora ihuriro umunsi ku wundi ibyo twamaze igihe tubyumva Kayumba uko yagiye aganira n'abantu akavuga yuko amatora agomba kubaho mbibutse abantu bakurikirana iki kiganiro uko ibi ni ibintu bikomeye cyane mu mateka y'igihugu Rudasingwa yaje kuba umuyobozi ate wihuriro Chonde yabaye umuyobozi rya ati nayigize iki yabaye umuyobozi ati abo bantu mu myaka ibiri ishize hamaze kubaho ahantu hamwe hagiye haba amatora ndetse n'ibyita ngo ni amatora ariko imiryango bene iyi irimo kurwanya ubutegetsi iri mu mahanga ifata za risiki zihambaye ntabwo byita amatora abafashe iya mbere bakemera gufata iyo risiki niba twitaga ngo ni abahuzabikorwa muri Austria twagira umuntu umwe gusa tukamwita ngo ni umuhuzabikorwa wa Austria Denmark niba ari bangahe mu Budage niba ari ngaha bangahe simbizi abo bantu nibo bice mu cyo twise ngo ni biro politique ariko twamaze gushyiraho biro y'abantu batanu irimo jewe umututsi rukumbi rutoki hamwe nabo bahutu bane noneho tugenda tuvuga ngo ese executive tuyipange dute kugira ngo noneho ubuyobozi bwa RNC bijyanye na vision yacu izerekana iyo sura y'u Rwanda niko nicaye chonde niba atabizi umwanya wa second vice coordinator uwungirije wa kabiri mu by'ukuri wacuzwe nanjye na Gahima na Kayumba nico twawucuze turamupropose abandi bose Kayumba niwe wavuze ati ndashaka ko hazamo Rutabana tutoke Rutabana nazemo ati ndashaka ko hazamo umwe mu bantu bari batangiye mu batangiye ihuriro mwaka w'2010 nubwo yagize ubwoba nyina icyo gihe akanga kwigaragaza uwitwa Ari wo mu Bwongereza ati ndashaka ko Ari aba umukuru wa strategy tutoke naba umukuru wa strategy abandi abakomiseri bose hasi buri wese ni abantu twagiye dutoranya uko twabipanze uko nguko niko twabaye abayobozi bihuriro umuntu yavuga ngo Rudasingwa namusonera nangambe ntibashaka amatora ndagira ngo mpe challenge chondo turi mu kiganiro hamwe hanga nta muntu numwe muri iri huriro yaba Kayumba yaba chondo yaba undi wese twajya mu matora mu ihuriro ngo bantsinde mu majwi ariko ntabwo tugenzwa n'amatora nico nagira ngo mbanze ndangirizeho chondo ngira ngo wumvise ibyo Theogene avuze arondo ibyatumye bava muri iri shyaka ryanyu rya RNC twagira ngo tuguhe umwanya nawe ubisubize ariko mbere yo kubisubiza ndagira ngo icyo kibazo kiri no mu nzira ataza no kugira
abakimbaza n'abazakomeza kukibaza kuko numvise no kuri BBC muri kakagakiganiro gito cyaciho kwa kangahe ni kwa mbere mwavuze nyine ko mwari mwatumiye Kayumba hanyuma akaboherereza kuri Cyondo n'ubu niko byagenze n'ubu mumvo n'imvano namuhamagaye ambwira ko ari wowe uribuze kuza kuvuga ntabwo yakubeshe impamvu siyindi impamvu nuko iki kibazo atari ikibazo cya Rudasingwa na Kayumba ku giti cyabo iki kibazo ni ikibazo kireba ihuriro ihuriro rikemera gukorera mu nzego urwego rusumba izindi buri munsi ku munsi ni biro ya komite nkuru nshingabikorwa yari irimo abantu batanu amaze kurondorera nta kundi kuntu mahaje kuboneka uhagararira ihuriro bagikuza na Kayumba ubuyobozi buhari inzego zihari cya kabisa ariko gataho ngaho impamvu Kayumba ariwe twashakaga nuko niwe uri muravugwa muri ritangazo niwe barega cyane ne twaje ndandaje magira icyo kibazo bababwiye ko cyaciye mu nzego z'ubuyobozi ni naho gihagarariye ariko se biturutse hehe biturutse mu rwego rw'abashinzi ihuriro niho umuhuzabikorwa wacu Dr. Rudasingwa yakijyanye akijyana kidaciye muri izo nzego nta muntu n'umwe ubizi uretse we na bagenzi bo mu ngabo umuntu akaba azi ikibazo kiremereye ibibazo biremereye no kuvuga ngo ni na kimwe gusa uko yabirondoye byari bigeze kuri 12 arabiterura abijyana mu rwego wa kuvuga ngo ingishwa nama ariko kemewe n'amategeko y'ihuriro aciye kuri basoma mbikivi bagenzi be bane bashobora kumubera n'abanyamabanga bakaba banamubwira bati dore inama twafatira nini arabasimbuka abijyana aho ngaho ikiganiro cyabaye ntabwo cyari cyiza na gatoya hagati yabo bafondateri byari bimeze nk'uko umuntu yagukurura akakujyana munsi y'urutara akajya gusiga imbyiro ntabwo byari byiza turavuga duti ibi bintu bigomba kugaruka bigasubira mu buryo bikajya mu nzego z'ihuriro zizwi zizatangana na raporo ni gute twabigaruye muri biro y'ihuriro ikibazo cya mbere twabajije ariwe ari na Kayumba twababajije niba bemera ko iki kibazo ibibazo bazanye ibibazo by'ihuriro bombi bemeza ko ari ibibazo by'ihuriro iyo dusanga ari ikibazo cyabo hagati ya Rudasingwa na Kayumba ntabwo twari tukivanga byumvikane gutyo noneho ibintu byose barimo kuvuga arimo kutubwira Dr. Rudasingwa ni ibyo bintu byo kwanga gukorera mu nzego ukarega abandi kudakorera mu nzego ariko nawe udashaka kuzikoreramo inzego zacu nyine nuko zirondoye havuye iyo iyo biro nkuru hari komite nshingabikorwa ikintu mwamaze gucoca nubwo tubibwa nayo twagira ngo tumara kubicoca bizazamuke bije muri komite nkuru nshingabikorwa nibivayo tube twabijyana muri biro politiki ahubwo hakaza n'ikivuze kugira ngo abantu basimbukize inzego niba tutabashe kujya munsi y'ubutara aho ngaho bazamuke babijyane muri biro politiki nta handi barukishe bibe ibyo kugera na none gukirana bambikana ubusa ibyo rero bamaze kubyemera tuvuga yuko nyine kitangira hariya mu nzego zemewe ikindi nagerekaho rero hagati aho ubwungo cyaracocejwe muri izo nzego zanyu hanyuma murakirangiza cyangwa byagenze bite reka da twavuze se twaganiriye tukabitondora ibyo bibazo byose tukavuga tuti nta na kimwe kizasigwaho tukitavuzwe twarajye kugira ngo nko ku ngingo ngende kuri 18 yari yazanye aho ngaho birimo n'ibintu abantu benshi bagayaga kuba hari ibibazo nk'ibyo ngibyo biremereye ihuriro ukabigerekeranya ntubizane mu nzego ngo abantu babiganire ukajya ubyirengera umutwe wenda guturika hanyuma ukazabiturira hasi aho ngaho rimwe ubwabyo byari ikibazo ubwo twatangiye kubiganira ingingo ku yindi noneho bigeze hagati nta n'ubwo bimwe hagati ni mu ntangiriro umuhuzabikorwa aratubwira ati ndabuze ati sinzamuneka kuri uyu munsi turaza turavuga tuti duhure ku wundi umuhuzabikorwa arabura tushyiraho indi tariki atubwira ko atazaboneka mu byumweru bibiri ubwo muhuzabikorwa ni Theogene ni Theogene ntabwo rurema ntabwo ndimo kumubeshera ariko ikindi nashaka kugereka hano ntaho nsobanura n'impamvu nagombye kuba ari igihe waje ni uko hashoboraga no kuza n'undi muntu wese uri muri biro y'inkuru y'ihuriro kuko ari Kayumba ari Rudasingwa ntabaturusha kumva icyo kibazo kuko twabanje no kubanza kuganira n'umwe kumwe muri abo bashinze ihuriro bombi ntawe uhari nabo ubwabo twaramwumvise umwe kuri umwe ikibazo nkaba nemeza ko tukizi kurusha Kayumba tukizi no kurusha
Dr. Rudasingwa. Kitubwire rero. Mwe mukizi neza mwagicukumbuye ni ikihe kiri hehe ni ikihe kibazo. Ndaje. Ntavuga yuko ibyo abo bantu bagiye batubwira. Ntashobora kuza kubikoresha hangaha niba twari twavuze ko dushakunga ibintu n'ubundi batwa twafite ko dushaka ko ibintu bica mu buryo nta mpamvu z'uko ibyo twagiranye n'umuntu ku giti cye nabwo ngo ndabizana hano hanze. Oya tubwire icyo bapfuye kutubwiye ko mubizi kubarusha ni ikibazo cyari iki. Ikibazo ni iki ngiki cyo kudakorera mu nzego. Icyo ni icya mbere. Dr. Rudasingwa ararega abantu yuko bagenda bakajya guca inyuma bakajya kwa Kayumba kumubwira ibintu ntabwo baba bakibiciye mu nzego. Nawe akakubwira yuko yacaga inyuma arenze izo nzego akajya kuganirira Kayumba azi neza ko izo nzego zihari. Ntabwo waba ugaye ikintu ngo nawe ujye kugikora. Icyo kirumvikana. Icya kabiri. Twasanze ikibazo gikomeye kirimo muri ibi bintu byacu harimo icyo kutagira communication. Abantu tukaba nk'aturi abayobozi dufite uburenganzira bwo kuba twavugisha umuyoboke uwo ari we wese uri mu ihuriro tukabirengaho ntitumuvugishe. Ndetse rimwe na rimwe no mu bayobozi hagati ubwacu ntitumugane. Ukaba washaka umuhuzabikorwa uyu munsi ntumubone, ukaba wamwandikira ntumubone uyu munsi, ukaba wamara icyumweru ukwezi utari wamubona. Afite ibindi byo bibazo avuga ati byari byarandakaje byaragize byarandakaje. Icyo kibazo cya communication ni ikibazo kiremereye. Ikindi kibazo ni uko muri bamwe muri twebwe nta bwubahane bwari buhari kandi ubwubahane bwose muri rusange mwumvise nk'ibyo bintu akubwira ngo nibo bagiye gupanga ibintu we na Kayumba na Gahima basize abandi birasaba kuvuga iki? Ni ukuvuga ko nta gaciro ufite. Ariko rero ngarutse kuri biriya by'amatora yavuze ko atabayeyo ndavuga ko habayeho amatora. Icyo gihe habaye amatora kubera iki? Ibi bintu byo kujya kwima ubuyobozi harimo za risike zikomeye cyane. Harimo abantu batashaka kugaragaza muri izi nzego bituma buri wese aca hirya aca hino kugira ngo rebe umuntu yakwemeza ko akwiriye kwiyamamaza. Tutaza kuvuga ngo amatora agiye kuba habura umuntu n'umwe. Nta bantu bagiye kugombanira ku myanya uretse hamwe. Umwanya w'umuhuzabikorwa wa kabiri, umwanya wo mu ba secretary general, umwe mu bakandida wa umukandida washatse kwiyamamaza muri iyo myanya yarasuzumye asanga kuza kubonamo amajwi rimusha aributira. Abandi bose ayo matora yeyo y'ubu na Gahima waje kubinararibonye nyuma y'ayo matora urayoborwa na Kayumba wari usanzwe ari inararibonye dore ko mbere twari dufite inararibonye ebyiri ari Kayumba na Tondo. Hanyuma nyuma aho ngaho bari twasubiye kureba amatora barimo na Muzenyeri nka abari tubuze baza gushinga urwego rw'inararibonye birangiye umugabo natanga Dr. Gahima kuko yasohotse atangaza ibi byavuye mu matora n'ubungubu muri rikodi birahari mu majwi ya buri muntu. Ni ukuvuga ko nawe waratowe na Theogene yaratowe. Yaratowe n'amajwi aratangazwa. Ikibazo niba ari kubyemera Imana ishimwe umutima wawe ukubwira ibyo wemera. Ibi ngibyo rero byo kuvuga nta matora yabayeho ngira ngo turimo turatandukira. Ikindi rero ibintu bikomeye biri muri iriya nyandiko Dr. Rudasingwa yasohoye na bagenzi be bakavuga yuko organization yacu yari ari legalistic and bureaucratic. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko yibanda ku mategeko ngo tujya kuvuga ikintu ngo tujye kureba muri sitati. Ni mwundebere nama. Twebwe mu ndangagaciro zacu harimo ibyo bintu byo kuzubaka igihugu kigendera ku mategeko. Tukavuga duti tugomba gukora ibishoboka byose tugatanga urugero. Amategeko atugenga ni sitati. Mwaje kureba ikintu mu sitati turebe icyo sitati zivuga. Niba hari aho zitagira icyo zivuga wenda twe twabyirengagije ibyo ngibyo bikaba icyaha. None se uzubahiriza amategeko ate udakurikiza ayandi? Ikindi ni ikibazo cya demokarasi. Nibyo wabwira ni imwe mu ndangagaciro zacu. Ni ibintu tugomba kwitoza ibyo twita internal democracy ko tugomba kwigira natwe ubwacu. None se demokarasi wabifuriza abanyarwanda ni iyihe? Niba iyo bigeze ku kimwe muri ariya matora barifuzaga yuko ngo ayo matora yazasubirwaho bakabanza bakarangiza ibibazo bigaca mu majwi kandi atari ukuvuga nanone ngo barimo bariba yari aperi nominale. Ni ukuvuga ko umuntu bamubazaga icyo atoreye mu bagize biro politiki 25 bari aho ngaho batatu bakavuga bati bagatsindwa noneho niba mutsindwa mukagwa muri iyo moye iyo demokarasi mushaka ni iyihe? Umwiye ko bibye amatora icyo gihe byaba ari ibindi
yaba ari ibindi bindi ikindi rero ni ikintu bise udutsiko nabyumvise ari muri izo nyandiko ari no kuri radio nari numvise ikiganiro bagize ejo kandi nakomeje kubyumva bavuga ati hari agatsiko ka Kayumba hari agatsiko ka Rudasingwa imwe hari n'agatsiko ka Cyondo ngo kabahutse ntamurimbi rero niba ufite leadership ikomeye niba n'utwo dutsiko turiho kuko nemera ko utwo dutsiko ari baringa uretse wenda kariya ko atagaragaye utundi ni baringa kubera iki kuko baravuga ngo agatsiko k'abatutsi bahoze mu gisirikare nabone nk'abasivile nk'abandi bose bakavuga nabo n'agatsiko k'abahutu bakayibona na Cyondo ntabwo nzi iyo bambwiremo nk'amazina abiri cyangwa atatu wenda nabona zamenye iyo nerekeza ni baringa nk'ikabaho noneho ukabona guti yewe mfite leadership ikomeye utwo dutsiko ntubatse kudukontrola uba ufite ibibazo mu miyoborere yawe reka dukomeze tujye wabyumvise ibintu barimo barakurega wanga gukorera mu nzego kandi wowe ubirega abandi ibyo ni ukubera iki ariko ndagira ngo mbanze nabaze Cyondo icyo ngicyo asobanurire icyemezo cyo nigeze mfata ntaciye mu nzego ampe urugero nibura rumwe avuga ati Rudasingwa waratandukiriye cyane ufata icyemezo udaciye mu nzego ndakubajije wari kugifata udamatashi batifuje ko kiganirwaho nta cyemezo yari gufata atanyuze mu nzego kinashoboke ndimo ndashaka kuvuga ahubwo gukorera inyuma y'inzego ntihagire n'icyemezo kizafata gifasha muha urugero kugira ngo abyumve ndamuha ingero nyinshi twagiye tujya muri natanze urwego rutari muri izo nzego z'ubuyobozi bw'ihuriro rwitwa abashinze ihuriro rwavuyeho ruvanyweho na sitati tugendera ubu ngubu ariko akanga ikintu cyose cyaza kintu ntuzakijyane reka mubwire n'abateze amatwi bacyumve neza kandi nta n'imbabazi ngisabira narimo abagabo icumi bahagurutse itariki icumi kugeza icumi n'ebyiri z'ukwezi kwa cumi na kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi ni abagabo b'intwari kandi bose nemera kandi bose bafashe iya mbere bafata risiki ihambaye cyane guhora twikoreye urupfu kandi arabizi ko n'umwe muri bagenzi bacu Patrick Karegeya yatuvuyemo yishwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu abo bagabo ni abagabo b'intwari bemeye gufata iyo risiki kimwe mu bintu byo natangiye kubona bigaragaza yuko kwa ushaka kubaka ishyaka mu ishyaka natangiye kubibona aho ubundi mu myaka itatu ya mbere mbwira abantu bose abayoboke b'ihuriro barijemo abarikoreye cyane abaripiriye bamwe barafungwa abandi barashimutwa barigiyemo mu myaka ya mbere itatu abo bagabo uko ari icumi ni abantu twagiye twiyambaza cyane cyane muri iyo myaka itatu ni nabo bafashe iya mbere kujya gutangira izo za strukture mwumva hirya no hino ku isi haba South Africa haba Kayumba na Karegeya nibo bakoze bafashe iya mbere bubaka za structures zo muri South Africa Gahima Musonera Ngarambe bafashe iya mbere bajya kubaka izo structures zo muri Europe ahangaha muri Amerika Cyondo arabizi ariko Cyondo icyo arimo aravuga bwana Theogene arimo aravuga ati ndashaka kuvuga impamvu gusatsira ibyo ngiye kuvuga ko ibintu byo kujya kwiyambaza abashinze ihuriro niyo twabatumiraga twabyitaga informal consultation ntabwo twajyaga gufatiramo ibyemezo ariko ibibazo iyo byaremereye cyane bigeze nk'aho byari bigeze nagombaga guhamagara aba bantu bashinze ihuriro nkababwira ngo dore ihuriro mwashinze uko rimeze murashaka kurijyana he niho nabahaye ibintu bine eza muvuge ngo RNC by bankrupt muyibagirwe cyangwa se muyisenye muyivunemo kabiri cyangwa se mukomeze nk'uko mukomeze ndanababwiye nk'uko rimeze gutya ntabwo gihe nzakomeza kuba umuyobozi waryo ibyo ngibyo byose guhamagara abantu b'abagabo na Cyondo arimo ubagisha inama ubwo inzego na nyuma yabyo nababwiye ibi bintu reka tubiganire nka founding members informally ariko inama muri buge niyo tuzatwara muri executive committee niyo tuzatwara muri biro politique ubwo Cyondo ibyangaya ngo njyane ibibazo muri founding members ikosa nsakirego nakoze ni iyihe
Okay, reka dukomeze kubera ko dufite umwanya urimo uratujyana. Hari ikindi Chondo yakureze yuko utitabiraga amanama, baguhamagaraga mu manama ntiwitabire. Nuko ntani kindi mubwire kandi Chondo arabizi nakiganiriye nawe turi babiri. Nza no kukivuga mu nama kubera ko ibintu ukuntu inama za RNC zitaganira strategy no kuvuga ngo zitarebe imbere ngo ziganire ibazo binini, abantu inama zigahinduka abantu kujya baza bashihurana batukana batavuga ibyo bintu nabiherukaga muri FPL. Actually FPL uko imeze n'ibyo tuyinenga byose, ibyo maze imyaka ibiri mbona muri RNC navuga ko RPF iyo nahozemo kandi nkasiga inyuma, navuga ko ibyo yaganiraga biruta ibyo twaganiraga muri RNC. Nicyo nta mpamvu narabyangiraga gusa nkanga kwijyamo kandi bizi. Kubwawe RPF FPL iruta RNC? Oya, uko mvuze umva amagambo nkoresheje. Narinze mva muri RPF nayivuyemo maze imyaka ine nkora kwa Kagame, nkora muri president. Nta n'umunsi n'umwe nari nakagiye mu nama ngo numve amagambo akarishye, ngo numve ibitutsi, numve gusuzugurana, numva ibintu byo maze iyi myaka ibiri numva muri izi nama za RNC. Nicyo mvuga. Naho ntabwo mvuga ngo RPF iruta RNC. Ariko noneho urumva ko ibyo mwaregaga RPF ahubwo mwebwe murajya hasi kubirusha? Precisely aba bantu aka gatsiko nabonye imyifatire yako muri RNC. Ubwiza ukuri kandi mvuge ku mugaragaro. Abantu ntibashaka bazabisobanura uko bashaka. Aho kugira ngo agatsiko kameze nk'akariya ugahe igihugu, wagumana ubwo butegetsi butwica buduhonyora buduhejeje mu mahanga, ejejo bundi wenda akazavuka abantu b'abagabo, akazavuka abantu kuko biyemeje bavugisha ukuri, bavuga ko ibyo twavuyemo tubisize inyuma tujya kubaka ibishya. Kuko jyewe namaze igihe nicara mu nama nkumva aba bantu ukuntu bavuga, kavuga ngo mu Cyongereza uravuga ngo I'm in the wrong company, kavuga ngo ntabwo ndi ahantu nari nkwiriye kuba ndi. Ariko Togene ayo magambo uvuze arakomeye. Arakomeye yes, kandi nzakomeza nyosubiramo. Urumva kubwawe uravuze ngo aho kugira ngo RNC washinze ugaharanira, aho kugira ngo rya ntego mwari mufite yo kugira ngo mugende mufate ubutegetsi, aho kugira ngo ubifate wagumishaho uburiho. Oya, reka nongenge nsubiremo. Ferdinand bize kubwo ubwo abantu baraza kumara igihe bagisobanura kwinshi, reka ngisobanure. Gisobanure yego. RNC irimo abantu b'inyangamugayo, igice kinini cya RNC niko bateye. Baje bagannye ihuriro batagana Rudasingo, batagana Kayumba, batagana Chondo, ahubwo baganaga igitekerezo gishya kivute kivuga ko u Rwanda rwongeye kugira mu mayira abiri yuko tugomba kubaka ibindi bintu bishya by'abanyarwanda twese tuzibonamo, ariko tukabyubaka ari uko tuvugisha ukuri amarerwa yatubayeho twese abahutu n'abatutsi n'abatwa, kandi tukemera yuko tugomba kuzavugisha ukuri mu kubaka inzego cyane cyane z'umutekano, abayobozi igitugwa bakunze gushingiraho kugira ngo bagume ku butegetsi nk'uko byabaye kuri Kagame cyangwa se mbere ye, kandi tukavuga yuko hagomba kubaho demokarasi isesuye ariko irimo za safeguard. Ibyo ngibyo nibyo abantu baje bakurikira bavuga bati aba bantu koko bazanye diskuru nshya, ariko barimo no kutureba kuko ntabwo ari diskuru gusa, abantu babate bakureba n'inkandagiro bareba naho uganisha. Now abantu benshi rero mu ihuriro ni abantu beza n'abayobozi b'ihuriro abo mwumva ngo ni abahuza bikorwa mu ntara no mu turere ni abantu beza, ubwo bari bicaye icyo gihe cyose bazi ngo twebwe hejuru aho ngaho n'abacondo n'abakayumba ngo twirwa tubatekerereza ngo tuvuga ibya strategy. Icyo mvuga ko gutandukanya ubuyobozi ahanini muri RNC n'abayoboke hamwe n'aka gatsiko, icyo mvuga ngo aka gatsiko ko nabonye kamaze iminsi ngira ngo mwarabyumvise kuri radio itahuka kuva twatandukane nabo, nagira ngo Chondo kandi abizi ni umuntu w'imfura ntabwo we yavuga ibintu nk'ibyo ngibyo, n'ako gatsiko ibyo bavuga amushuba mu mutima wagomba kuba binenga, ariko ntabwo afite n'ububasha wo kubahagarika.
icyo mvuga ngo ako gatsiko ntabwo wavuga ngo kajye gufata ubutegetsi ngo kongere kabeshya abantu ngo kazahindura ibintu mu byukuru ureba ubwo ibyo bakora ntabwo banabikorana efficiency nk'iyo Kagame akoresha ako gatsiko ke ayakoresha igihugu n'ibyo mvuga ni agatsiko ntabwo mvuga ariko nawe urimo uraharanira kujya ku butegetsi co ndarakurega ko baragushaka bakakubura uri umuyobozi uri umuza bikorwa baraguhamagara ntibakubone niba cyondo koko ajya nshaka kambura ntacyo bitwaye niba ari byo avuga ariko jyewe umuntu ubushaka kumbwira amazimwe cyangwa se ngo ambwire abandi cyangwa se ngo anyangishe abandi uwo muntu jyewe ntabwo aba akora ibinyubaka nta n'impamvu nkwiriye kumuvugisha ibyo ntabwo mbisabira imbabazi rwose abenshi bakunze no kuvuga ngo ndirata niba nirata kubakora ibibi ibyo ntabwo mbisabira imbabazi ariko ntabwo nzajya no kwirirwa ndi mu matiku ndi muri ibyo bintu bya munyangire kubera ko ntabwo umutima wanjye ari kuteye ikindi nkukosoreho Feri Gakwaya ntabwo mparanira ubutegetsi mbivuge ku mugaragaro ibi byo nkora mbikora kubera ko nshaka ikintu cyazahuza abanyarwanda kandi cyo ndarabizi nabimusubiriyemo kenshi founding members bose barabizi Kayumba arabizi maze kumubwira inshuro eshatu ndi kumwe na Patrick Karegeya wapfuye uwo bishe ndi kumwe na Gahima aba bahuza aba bacondo barabizi ntabwo jyewe ikingenza ari ukuba perezida w'igihugu cyangwa se premier minister cyangwa se kuba umuministre ndabikubwiye kandi mbivuze ku mugaragaro nta majwi nzajya gushaka mu banyarwanda ngo bantore ngo mbe ikintu runaka ariko nzabiharanira kandi mbipire wari umuhuza bikorwa wa RNC watubwira muri make Kayumba mupfuye iki hagati yanyu dupfuye ibintu bibiri Kayumba ni umuvandimwe Kayumba tuziranye igihe kirekire kuva tukiri mu mashuri Makerere twakiye muri byinshi bibi mu ntambaro zo twagiyemo tujya muri APF duhuriramo tuza no guhura muri RNC turafatanya yaramfashije naramufashije hariho abantu muri iyo nama ya founding members umwe mu ba founding members wandeze ngo ndirwa ngo nangisha Kayumba Bahutu ndamubwire nti mu byo navuze byose biri ku mugaragaro abantu bazagende babyumve jyewe ibyo nemera ndabyandika uretse ku bya Kayumba sinjya mbibona ntajya avuga ibyo yemera ngo ubibone ngo nabivuge ku mugaragaro ibyo yemera ni umuntu twakoranye ntabwo n'ubu ngubu kuko dutandukanye navuga ngo Kayumba n'umwanzi wanjye no kandi ndahamya yuko wenda mu minsi iri imbere bizanashoboka ko abantu bazongera bakaganira nk'abavandimwe bakavuga ngo ese dushobora gufatanya turakigarukaho cyondo ari ikintu Theogene yakunze kuvuga aravuga amamoko aravuga ko n'ubuyobozi bashyizeho babushyizeho bakurikije amoko urumva bidateye impungenge abantu barimo baratwumva mbere yo gusubira icyo kibazo nyemera mvuge ikintu kimwe gitoya mbere tuma dushinga ihuriro dusa n'abahanye igihango twese turavuga tuti nyamuneka hari ubwo abantu bafatanya bagera mu nzira bikabyara amahari ariko nyamuneka uzagenda uzasigara muzirinde ntituzihe rubanda none biranze birabaye tutita abantu babyumvise neza bagenda neza ndatanga urugero umuntu witwa Rucesa Bagina yahoze turi kumwe mu iburiro yarahavuye agenda n'imfura atubwira ko agiye kwigira mu bintu bya humanitarian arangije isura mu ishyaka ry'PDL ariko ntimwigeze mwumva ibintu nk'ibyo hari kimuva abandi birabananiye none tumeze nk'umuntu urimo kurohama mu ruzi wagiye ujya kumuvanayo akagufata akaguhobera mu murohama ntabwo tuzabikomeza ntabwo tuzabyemera ntabwo ari byiza reka nkubaze ikintu kimwe nkubaze ikintu jeve reka nkubaze jeve amagambo mumaze iminsi n'abo bayobozi banyu bako gatsiko bavugira kuri aditahuka warayumvise aya magambo abanyarwanda barayumvise yivuze none ahangaha nuko abanyitazi ko tele azabasha uwontutse ninde kuri ikindi ku mutima ayo uvuze ntabwo ni bukore komantere yindi ngaho komeza cundo komeza ihuriro rifite umwihariko wacu mwagiye mubona amashyaka avuka hirya no hino ari hanze mubona amoko baturukamo kuko ibyo ngibyo ntidutinye kubivuga
kugeza ubu ngubu ngira ngo nacyo gituma abanyarwanda bari badufitiye icyizere. Ihuriro ririmo abantu bakomoka mu moko yose yo mu Rwanda, abayoboke niko bimeze. Ibyo bintu byo kuvuga rero ngo n'abayobozi nakubwiraga ngo tubashishikarize kugira ngo babe bajya kwiyamamaza inzego z'ubuyobozi zitange isura ry'uko abayoboke bameze. Ibyo bintu ndetse bigaragara no mu mahame tugenderaho, hari aho bitadukundira, hari aho tuvuga duti turashaka abadamu ntitubabone uwo munsi, hari aho dushaka tutegurwe turashaka urubyiruko ntirubashe kuza mu nzego muri izo nzego, ariko umutima uhari. Ntibibuza rero ko ubwo bushake bw'uko ayo moko yose yagaragara ari ikintu gikomeye cyane, bitazava aho ngaho bikitwa ibyo mu magambo gusa cyangwa tubakazamo ari udukingirizo nk'uko nyine umuhuzabikorwa wacu cy'igihe yabivugaga by'uko turashaka gukora mu nzego, yarangiza akababwira ati ngiye ndagenda nkajya kwicara na Gahima na Kayumba kabisa tupange ibintu. Ibyo bintu rwose turabishaka, ntabwo twifuza ihuriro y'uko bazavuga ngo ni muri ibyo andi batubeshye ngo ni abatutsi bariyowe gusa, ngo ni abahutu bariyowe gusa. Ibyo bintu ntabwo tubyifuza, ntabwo biri muri politiki yacu. Yakoze. Reka dukomeze rero, hari umuntu wakomeje kubumva, ni Boniface Twagirimana. Boniface rwose twamuryamiye cyane, yumvise amatiku yo muri arena twamubona. Boniface tubabarire. Reka tumuhe umwanya rero. Boniface, wowe uri muri FDU Inkingi, wumvise yaba Theogene yaba Trondo uko basobanuye intandaro y'ibibazo byabo, hanyuma basanzwe bari mu byo mwise ngo ni urugaga rw'amashyaka ari hamwe, mwebwe FDU Inkingi yaba People's Congress, Amahoro Party, PDP Imanzi na PS Imbera kuri. Mwari muri kumwe na RNC. None murumva RNC uko bigenze. Theogene Rudasingwa ashinze hamwe na bagenzi be icyo bita niyo RNC. Ese murakurikira Theogene Rudasingwa cyangwa se muragumana na Bacondo? Numva kino kiganiro ku giti cyanjye numva cyari kiryoshye, nubwo nyine ku cyumba kugitega amatwi abantu bari abavandimwe bacu bose numva hari aho bishobora kuguca intege, ariko ku giti cyacu demokarasi turimo duharanira ni urugendo rwerure, kandi buriya twayimye kuva kera cyane, niyo mpamvu wenda tugenda duhura n'ibintu bijyanye no kugira ngo tuyigereho. Nanashima ko bose ibyo baganiriye nubwo hari ibyo badahuza, bose bafite igitekerezo cy'uko iyo demokarasi izashobora kwiha Abanyarwanda idahereye mu mashyaka dukomokamo. Kikaba ari ikintu tugomba gushyiraho imbaraga uko byagenda kose, gishobora kuzagiteza ibibazo, ariko bazabasha gukomeza iyo nzira yo kwishakamo iyo demokarasi yo gukorera ku mugaragaro, kubahiriza amategeko. Nibwira ko nibo bazabasha kuvana igihugu cyacu mu kaga kimazemo imyaka n'imyaniko kiyobowe n'abategetsi b'igitugu bakanda abaturage babi mu burenganzira bya demokarasi batabikozwa. Ku kibazo rero warumbajije cyo kuvuga kikaba abavandimwe bashwanye nk'agashingiro ishyaka rye, urumva mu by'ukuri ibyo byarabaye, ariko nagira ngo mvuge ko urwo rugaga twabagamo ruhuje amashyaka menshi nk'uko bamaze kubivuga, kandi ntabwo rufunze rurafunguye rwemera n'abandi kuzazamo mu minsi iri imbere. Ku byerekeranye n'icyo FD ivuga ku mikoranire muri wa forumu twabagamo, turumva amasezerano twasinyanye n'ishyaka RNC, twumva abari barimo bavuyemo bashinzwe ibyabo, ubwo ni ishyaka ry'ukwaryo. Wumva mu mikoranire mu gihe tuzaba tukireba mu cyerekezo kimwe cyo gushaka demokarasi n'ubwisanzure mu Rwanda no kugerageza kubohora Abanyarwanda batikamiye n'ingoma y'igitugu, ni ibintu tuzakomeza kuganiraho wenda bibaye ngombwa abo bazinjira kuko urugaga rwacu rwafunguwe. Ariko abo duhagaze ubu ngubu ni uko abo twasinyanye amasezerano ni RNC, nabo dukomeza gukorana nk'uko amategeko duhuje yabiteganyaga, ntabwo turayahindura. Ariko abo bavandimwe nabo bagiye bashinga irindi shyaka, nibwira ko amarembo arafunguye mu rugaga mu gihe cyose twaba tukeneye mu cyerekezo cy'uko tujya gusinyana. Hari ibintu twagiye tuganira tukareba ese byaduhuza n'ibyo, tukabona hari imirongo migari iduhuza twese tureba, ariko bitanabujije ko iri shyaka ku giti cyaryo ribigenga, rifite n'ukuntu rigomba gukontorora ibibera mu ishyaka ryayo. Impamvu nyine njyewe ntashobora kwinjira
mu bireba abo bavandimwe babiri bafite amashyaka biratandukanye kuko naba ngiye kurengera iby'amategeko adutegeka kuhuriza mu ihuriro ndumva ari cyo naba mvuze. Okay, nubwo uvuga ko udashaka kwinjiramo ariko hari uwundi utari mu ihuriro ryanyu cyangwa se utari mu rugaga rwanyu, ishyaka abanyarwanda n'ishyaka nyarwanda ry'imbera bose PRM cyangwa se MRP abasangizi, ayo yoyo arimo aravuga ati ntago twakwemera yuko abavandimwe batandukana, turashaka kugira ngo batwemerere tubahuze. Urumva abo hanze yo mu rugaga barashaka kubahuza, mwebwe murabiretse ngo bigende gutyo? Ntabwo navuze ko tutababajwe nuko batandukanye, mu by'ukuri bose n'abavandimwe bacu. Iyo nzira yo guhuza iramutse yashoboka cyaba ari ikintu cyiza kuri twebwe, ariko mu gihe itashoboka ariko tukirira mu cyerekezo kimwe twumva n'ubundi bitatuma tudahurira mu iryo huriro kuko ni ihuriro rifunguye ntabwo riheza. Niba hari uwashinze ishyaka rishyashya yavuye mu ishyaka twakoranaga, ubwo kugira ngo twongere dukorane muri platiforme birasaba ko twongera tukaganira, ariko bitavuze ko tumubona n'ikindi kintu ni umuvandimwe, tugakomeza tuba abavandimwe kuko mu by'ukuri icyaduhagurukije twemeye kwitangira ni ikintu kimwe kandi kugeza uyu munsi ntabwo turabasha kugiha abanyarwanda. Ikibazo nyine abanyarwanda barimo baribaza ni uko uretse n'aba ngaba muri RNC namwe ubwanyu mwacitsemo ibice, ari igice cyanyu n'igice cya Eugene Ndahayo, yaba iriya CPC nayo nyine yacitsemo ibice, yewe na FDR ubu ngubu iravugwamo ibice, amashyaka atavuganwe n'ubutegetsi arimo arakorera hanze, ndetse nawe urahonga urimo uravugira uri mu Rwanda, abantu babumva abo mvuga ko muharanira barababonamo ikibazo yuko muravuga ngo mwebwe murashaka kubazanira amahinduka ariko hagati yanyu murimo muricamo ibice, no kuvuga ko murabajyana he, barabizera gute? Icyo ni ikibazo gikomeye mu by'ukuri. Natwe bitubabaza kuba abanyarwanda bumva izo nkuru z'uko twacitse n'ibice bibiri, ariko ndibwira kuko nkuko nahoze mbivuga inzira ndende ibyo birava kuko twarezwe. U Rwanda sinzi igihe rwashingiwe ariko ikintu cyitwa demokarasi nibwira kuko gisa n'ikigoranye cyane kwigisha abanyarwanda. Nibyo uvuga byabaye iwacu mu myaka yashize, twagize ikibazo nacyo cy'abantu batinye kujya mu matora nkuko niba ari kwigira icyizere gikeya bavamo bajya gushinga ishyaka, ariko ubu tubona aho tugeze ubu ngubu nibyo twabashije kugeraho. Tubona ko kuba twaranyuze n'ibyo ngibyo ari ibintu byatwubatse kandi byabaga bishingiye kugira ngo turebe ukuntu twishakamo icyo kintu cya demokarasi, icyo kintu cyo kubahiriza amategeko ubanze tukishakemo mu ishyaka ryacu, hanyuma tubone uko twagomba kutwagiza ku banyarwanda. Gore mu by'ukuri abanyarwanda nabihanganisha kuba bumva aya macakubiri akunze kuba, ariko nibwira kuko n'iby'urugamba rushyize kera nziza intwari, ariko nibwira kuko intwari ntabwo zizabura. Tubona icyerekezo kiri kujyamo ari cyiza kandi byose biduha isomo ko tuvuye ku kintu, hari amasomo twigamo adufasha gukomeza imbere. Reka tugende dutera ku musozo rero, duhe ijambo Chondo. Chondo, turimo turasa nk'abarangiza, umuntu yavuga ngo ubu noneho mugiye gukora mute? Ndimo nsubiza cyane cyane kuri abantu bifuza ko twaganira abantu basubirana. Ndabona ndabashimira abo bantu bo muri aya mashyaka abiri, ariko nkanababwira nti twebwe hano mu rwego rw'ihuriro nta kitakoze ngo turebe yuko rwose abantu bagoma hamwe. Ariko nk'uko wenda mwavuze mubyumva natuje nabivuga, hariyo mindset yo kugira ngo abantu bigendere bose. Arababwira ati ntabwo ni ikintu kidutunguye, ni kuva muri imyaka ibiri ishize ntabwo nta mutima wari uhari kugira ngo abantu bagumane. Bivuge rero ko twakoresheje uburyo bwose, ndetse n'ingero ukababwira uti ariko se ko turimo kubwira abanyarwanda kuzagenda tukajya kubunga twebwe hano mu bantu banze tukaba tutabasha kwiyunga, ese ibyo bintu ntabwo dusa naho turimo kubeshya abanyarwanda? Izo gahunda tuzazibageza kuba ariko umuntu atanga icyo afite, wowe waje kuvuga ngo urabasha kuvuga abanyarwanda utabasha kwiyunga muri organization ukajya ngo bigende bite? Mu gukoza rero niba ibyo musaba kugira ngo anishe ku musozo, ndabizi amasaha aragenda yihuta, ndongera nsubiremo iki kintu gikomeye. Ibibazo byagutse mu ihuriro biteye agahinda kuko byari amizero y'abanyarwanda, none tukaba dusa naho tutabikoze uko bakabyifuje. Ibyo ni byo. Cya kabiri ni uko twarabivuze nta gikuba cyacitse mu ihuriro. Turavuga duti hari Dr. Rudasingwa na bagenzi be uko ni babiri, niba bagira ngo ni ugucikamo kabiri nasubiye imisoro nyinshi ko atari ugucikamo kabiri, kuko
umunsi doktor yahaye abantu bose ngo biyandikishe ari mu ntare n'abayoboke yabahaye icyumweru. Uyu munsi adutangariza umuyoboke uri kumwe nawe hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, adutangariza umuyoboke uri kumwe na Ngarambe mu Bufaransa, adutangariza umuyoboke umwe uri kumwe na Musonera mu Bwongereza, hanyuma tuvuge duti kuko ari ibintu byo gucikamo kabiri. Turavuga duti ihuriro riracyari uko ryakabaye, abantu bashatse baryemera uko rimeze. Imikoranire yacu nabo twiyemeje gukorana twagira Imana arimo asobanura nibyo. Nitwe twari dufite presidence ya platform ya batanu, Rudasingwa agiye, wari umwungirije ariwe nayo yagize iki, mwarabibonye amatangazo asohoka yose niwe yasinyamwe izina rya platform. Ni ukuvuga ko ibikorwa bikomeza uko byakabaye, uko byakakwiriye gukorwa. Ni ukuvuga ko ntacyo tutakoze, ahasigaye abanyarwanda nibatanga ibitekerezo bya Dr. Rudasingwa na bagenzi be bajyanye ari byiza bazabakurikire, nibasanga kandi iby'ihuriro ryari risanzwe ririmo bazahagume, kandi n'abandi bazi biyongera kuri twe. Hanyuma ubundi mwari musanzwe icyicaro cyanyu kiri hehe? Icyicaro cyacu nk'inyeshyamba zose kikiri muri Amerika. Muri Amerika muhari mu buryo bwemewe n'amategeko? Muri Amerika tuhari kubera ko ndavuga ubuyobozi bukuru benshi niho bari, niho ryashingiwe, niho n'ubuyobozi bukuru bwose buri, urabona umuhuzabikorwa mukuru, babiri bamwungirije, umubitsi, kugeza ubu ngubu bose bari muri Amerika na Secretary General uri i Burayi. Hanyuma nungemerere icyo ngicyo kintu mbajije singomba kugisubiza. Theogene, nawe reka tuguhe umwanya, urakora gute nta bayoboke ufite? Kuko akubajije ikibazo cyondo, tubwira umuntu n'umwe mu bo wajyanye. Oya, icyo ntabwo ari cyo kibazo Feriga kwana na cyondo mubajije ngo RNC ifite abayoboke bangaye, ntabwo yagisubiza kuko ntabwo abazi. Aragusaba umuntu umwe? Oya, ntabwo ibyo ngibyo kuvuga ngo umuntu umwe, nubwo naba nsigaye genyine Feriga kwaya, ariko noneho ndi hamwe n'abandi bagabo babiri, kandi n'undi mugabo bazi na Kayumbazi batangiranye ibi bintu na mbere yuko tuvugane na bacondo na Gahima wabivuyemo. Ntabwo yaba wari umuntu ushyira mu kuri wakwecekaho umuti ariko none kuko twaba twarataye umurongo hari ibibazo kuko biremereye tutashoboye gukemura. Icyo ni icya mbere ndashaka kuvuga. Icya kabiri, ibyo avuga ngo abayoboke ngo twabahaye ngo iminsi irindwi, oya, yongere asome neza, kandi cyondo ni umuhanga cyane azi gusoma. Twavuze ko ba chairman b'intara tubahaye iminsi irindwi bagahitamo niba bazakurikira ihuriro ryo barimo cyangwa se bazakurikira ihuriro rishya. Iminsi irindwi niba nzi kubara neza ntirarangira, kandi ibyo ngize twabikoze tubigendereye ko uwahitamo koko kugumana na bacondo azahaguma. Ikindi twavuze ko mu minsi mirongo itatu aribwo tuzashyiraho ubuyobozi, kandi buri muyoboke wose wari mu ihuriro afite kwemeza niba ari mu ihuriro rishya cyangwa se yagumanye na bacondo. Ariko icyo ngicyo ntabwo aricyo kibazo. Ikibazo nagira ngo mvuge ni iki ngiki ku bintu bibiri na mutashoboye kukundeka ngo mvuge byabintandukanyije bidutandukanyije na Kayumba. Icya mbere ni uko mu by'ukuri nakwifuza yuko Feriga kwaya uzakora ikiganiro noneho kitari no muri mu bintu bya RN, uhamagare Kayumba nanjye umpamagare utubaze twembi nk'abanyarwanda. Nanyemerera? Nakwemerera. Noneho utubaze ibibazo bitatu, nubwo abanyamakuru ntabwo nshobora kugutegeka ibyo watubaza ariko nakwifuje ko twembi watubaza ibibazo bitatu. Icya mbere, mu bintu bijyanye na nyuma ya Kagame, twemera yuko twavuga ubwicanyi bwabaye bukozwe na APF kuva muri 1990 kugeza kuri aya magingo? Uzakitubaze twembi wumve uko tugisubiza. Icya kabiri, uzatubaze ku bintu bijyanye n'inzego z'umutekano nyuma ya Kagame, twemera yuko twasaranganya bya bindi bya 50-50 abahutu n'abatutsi nk'ukuntu Burundi babigerageje, niyo byazatunanira ariko twabigerageje. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, bemera ko mu Rwanda hazaba demokarasi isesuye ariko irimo za safeguards zo tuvuga ngo kubera ibibazo byo twaciyemo muri iki gihe cyose, ntabwo ibyo kuvuga ngo wagiye mu matora ngo uvuye mu matora nubwo yaba referendum. Ibyo bibazo bitatu nibyo nifuza ko wazambaza jyewe na Kayumba nk'abanyarwanda. Ikindi dutandukanyije ni iyo mikorere yuko abantu baba bariyemeje ko bubatse ikintu kimwe
umuntu agacinyima agatangira kubaka ibindi. None ngereka nkwibarize uko mugiye gukora. Nabonye mwashyizeho radio nshya, radio ihuriro. Kuki mwihutiye kuba ariyo mushyiraho aricyo gikorwa cya mbere mukora? Kubera ko ibintu byo twatangiye ni urugendo rurerure cyane rwo gusana imitima y'Abanyarwanda. Njyewe uko nabyumvaga, wenda naribeshye nyuma y'imyaka itanu mbonye atari byo koko, nari nzi ko turimo kubaka ibintu bihuza Abanyarwanda, bivuga ubumwe n'ubwiyunge, ukuntu dushobora kubwubaka bushingiye ku kuri, birimo ibintu byo kurenga ariko twemera ibyo turi byo, no kuvuga Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa tubyemera. Ibyo ngibyo rero ngira ngo urumva iraditahuka yakoze neza, kandi nayo mbivugiye ku mugaragaro iraditahuka ni giye wayishinze. Weruka kwivugiraho ryari mbere? Njye vugiraho bayintukiraho se naba nayigezeho neza, ubu barayibohoje bayintukiraho. Oya yego baraye, ariko mbere yuko bayibohoza bwa nyuma wayivugiyeho hari ryari? Sindabyibuka kubera ko nari ntakibishaka. Nayivugiraho se kandi ibyo radi itahuka isigaye ivuga ni ibyo ngibyo. Ariko icyo nagira ngo mvuge mvonye ku cyo nashaka kuvuga, radiyo ihuriro twayishingiye ngo turusheho gukomeza guhumuriza Abanyarwanda, turusheho kwegera Abanyarwanda, kuvuga uko tuzubaka u Rwanda rw'ejo kurusha uko tumaze hafi imyaka itanu buri gihe umunsi kuwundi umunsi kuwundi tuvuga ububi bwa Kagame n'icyo byose. Tuzakomeza kubivuga kubera ko nibyo dushaka kuvanaho, ariko icyo Abanyarwanda badutezeho kuruta n'ibyo ngibyo ni ukubere kuko ejo hazaza tugomba kuzahubaka. Ibyo rero ikintu kimwe mu buyobozi nk'inshingano ya mbere abantu bagomba gukora, yaba itariho muwamwe mwandika ku mazi ntawe mugomba kuzagera. Nubwo natangira ndi umwe rukumbi rutoki, ariko noneho ndi hamwe n'abandi bagabo babiri tuzabyubaka, bacondo ni baba bagabo natwe tukaba abandi ubwo imbere, kandi mbifurije amahoro mbifurije n'ihirwe. Ubwo tuzahurira imbere turebe uburyo twafatanye. Reka ndangirize rero kuri Boniface. Boniface twagira imana, umaze kumva ibi bintu birimo biraba muri RNC, utubwiye yuko muzakomeza gukorana na bacondo. Umaze kumva ibyo Theogene arega bacondo abari kumwe nawe abo bakorana, urumva ugifite icyizere ku buryo uri bugende ukagishyira na bagenzi bawe musanzwe mukorana muri ruya rugaga? Ndumva icyizere kirahari, kuko impaka barimo bajyanye ngo ni impaka zubaka, aho ndi bushinge ibyaha, ariko buri muntu wese kuba ari ibintu bashobora kuba baziranyeho amakosa bagiye bayavuga, ntabwo ndivuga ngo amakosa ni ayakanaka, ariko ni amakosa dukwiriye gukosora nka opozisiyo kugira ngo ibyo twemereye Abanyarwanda dushaka gutandukana koko n'ubutegetsi bwa FPR b'i Kigali, koko tube dutandukanye two gukora nkabwo. Nibwira ko rero ni umusanzu mu by'ukuri turi gutanga, atari no kuri twebwe gusa nka tuba mu mpuzamashyaka no ku yandi mashyaka, ni umusanzu turi gutanga kugira ngo abantu bumve ko ku abanyapolitiki Abanyarwanda bakeneye nabagaragaza koko itandukaniro hagati n'ubutegetsi muri Kigali, kuko bitabaye ibyo twaba turimo tuvunikira ubusa. Nibwira ko rero uko biri kose buri muntu afite uburenganzira bwo kumva ibyo bamubwira by'ukuri, no kuba wenda mu minsi iri imbere azabishakira umuti kugira ngo bitazasubira, hanyuma atange urugero kuko Abanyarwanda bahaye urugero twatuma bamukurikira. Ndagushimiye cyane Boniface Twagirimana, nshimire na Chondo Gervais, nshimire kandi na Theogene Rudasingwa twari kumwe muri iki kiganiro, nshimire kandi na Jay Megan twari kumwe mu buhinga bw'ibyuma.